Niwa Ture Muzamahanga TV. Munezero mwinshi kandi byo kuri biteje ubwuzu n'ibyishimo kubona umukozi w'umuhanga iduhurije hamwe mu birere bitandukanye masaha atandukanye tutari dukwiriye kuhuriraho ariko ikaduhuza kandi ikatwumvikanisha twese tugasana bari mu mwanya umwe mu mwuka umwe ibona ubuhanga bw'Imana turayishimiye amen amen ikigeretseho ugiye gukomeza n'icyigisho twatangiye ku munsi w'ejo ejo twatangiye tuganira ngo ni gute umuntu yanezeza Imana ari Babuloni twatinze cyane mu gitabo cya Zaburi nicyo cyanditswe twifashishije turajya gufata umwanya mu gitabo cy'itangiriro uyu munsi mbere yuko twiga ku cyigisho cya none turabanza twibutse ibyo twaganiriyeho by'ingenzi ku munsi w'ejo twaganiriye ko abantu banezeza Imana bari Babuloni ni abantu baba batoroshe yo kwishyiriraho umurongo ntarengwa ibyo bibuza by'i Babuloni babirenza amaso barifata bihereza bishyiriraho itegeko kandi bararyubahiriza bararikurikiza icya kabiri twarebeye hamwe ko ari uguhara amavi bagasenga Imana kuko dukomoka zose na Kristo duhereza imbaraga ntitwaba i Babuloni ngo dutsinde ibikoreye imyuka y'i Babuloni tudafite imbaraga zo gusenga tudafite imbaraga duhabwa n'Imana amen Imana iduha imbaraga rero iyo twasenze yego mu gusenga Imana iduhamwe imbaraga tudasanzwe abantu bose dusoma bakoze ibintu bikomeye abo Bibiliya itubwira abo bantu bose barabaye amasengesho yego tukambwire ngo hari umuntu waramutse agira icyo akora gihambaye ataratinze imbere y'Imana icya gatatu twarebeye hamwe ni uguhanga Imana amaso gutegereza Imana tukarindira ubushake bw'Imana ukarinda umugambi w'Imana Imana igakora ibyayo na Yesu yaravuze ngo nimusenga muze muvuga ngo izutegeka mu isi bikorwe nk'uko bikorwa mu ijuru amen bahanga Imana amaso icyanyuma twashojerejeho ni umusaruro wavuye mu bantu bakoze ibyo bintu ari bitatu abantu bishyiriyeho umurongo ntarengwa bagahara amavi bagasenga Imana bagahanga Imana amaso aba bagabo twarebye ko ari bane mu gihe abandi nanga zabo bari barazimanitse ibo ngo barazimanuye bakora ibintu abandi batarimo bakora ubahiro mu gihugu cy'i Babuloni muzo twarebeye hamwe ngiye kugaruka ku mirongo iri hano mu gice cya gatatu cya Daniyeli uhereye ku murongo wa 24 ukagera ku murongo wa 30 abine z'abanye Babuloni bitari kubihamwa n'abanyesiraheli si Danyeli uri kubihamya si na Meshake Shedrake na Abedenego barimo babihamya umusaruro ukuyemo wahamijwe n'abi Babuloni yaba byari byiza ngo abisari bo bahamya batuvugeho guhamya tureke kuba ari twebwe twihamya na Yesu yaravuze ngo izo nkora birampamya ntabwo ari Yesu wagiye wihamya ngo ababwire ngo ndetse ntiyanakundaga kwiyita umwana w'Imana naho yavugaga yazaga avuga ngo ng'umwana w'umuntu ariko nanone nticyatumye abisi badahamya ko ari umwana w'Imana kugeza no mu rupfu rw'iwe n'abasirikare bari ko bamwica baravuze ngo kuri ngo uyu nguyu yari umwana w'Imana bavandimwe umusaruro wavuyemo abanye Babuloni nibo bahamije yego cya 24 n'igice cya 25 umwana ubwiwe wa mwami w'umunyamahanga wasengaga ibigirwamana niwe wavuze nk'uko twajugunyemo batatu ngo none nk'abandi ko ndeba mu itanura ry'umuriro ngo nkabonamo bane ngo kandi uwa kane ngo arasa n'umwana w'Imana haleluya umwami si Daniyeli uri kumubwira ngo ngaho reba ngo uriyo mwana w'Imana sinamesha Shedrake bariko bavuga bati wabonye mwami uri kurabona umwana w'Imana ubwiwe wenyine umwami niwe wivugiye ngo twari twajugunyemo batatu ngo none
abona mwo bane ukandi ko baragenda babohotse ndi bafunze ndi baboshe wakane muri bo ntameze nk'abandi bantu ngo arasa n'umwana w'Imana wata bwa mbere ubuhamya bwa kabiri buri mu gice mu murongo wa 27 w'ico gice cya gatatu cya Danieli haravuga ngo uwo munsi ngo abatware b'intebe ngo nibisonga byabo ngo n'abanyamategeko baraterana ngira ngo none iyo ngiyo ni parlement yose yateranye abatware b'ibaburoni n'ababungirije ibisonga byabo n'abanyamategeko abantu biza amategeko ngo baraterana ngo bareba bari abantu barabagenzura bareba imyenda yabo basanga ntiyahiye ndiri kwihumura umwotsi ngo bareba n'imisatsi yabo nta n'agasasi n'akamwe kababutse icyo kitaza nacyo baragihamya bonyine abanyamate abatware abategetsi ibisonga byabo abanyamategeko ni ukuvuga ngo abantu bose bari bafite bavuga ari kijana mu gihugu cy'Ibaburoni baratera ubuhamya barabuhamya bonyine barabyivugira yego umurongo wa 29 uratubwira ngo umwami akiteka twahafitiyeho akarongo nijoro umwami iteka ry'umwami ni ukuvuga ngo abashizeho irindi tegeko ashyiraho itegeko aravuga ngo umuntu uzosenga iyindi mana itari ya Meshaki, Shadaraki na Abedinego yego ngo uwo muntu ngo urugo rwe ruzahinduka icyavu ni ukuvuga ngo ruzashyireho abatemagurwe ngo urwo rugo ruhinduke icyavu amen ubwo ni ubuhamya bwa gatatu ubuhamya bwa kane n'ingaruka zabaye kuri bari abagabo ibi byandikira biratubwira ngo umwami yogeza Meshaki, Shadaraki na Abedinego kubogeza ni ukubapromotinga ni ukubazamura bashyira hejuru yego mu buhanuzi bwa Malaki ho haravuga ngo icyo gihe ngo bizomenyekana ngo muzomenya gutandukanya ngo abakiranutsi n'abakiranirwa ngo mwongere mumenye gutandukanya ngo abakoreye Imana mu kuri no mu gukiranuka yego icyo gihe hari igihe Imana izazana izashyiraho itandukaniro Imana igaragaza abayikoreye mu kuri n'abayikiranukiye mu kuri kandi bakiriwe bavuga ngo nimuze muturebe turi hano imyitwarire yonyine bazitwara Ibaburoni izabigaragaza aho ni muri Malaki igice cya gatatu murongo wa 18 yego uyu munsi turaganira ku mwuka ibiranga umwuka w'Ibaburoni cyangwa mu yandi magambo witwa umwuka wa Antikristo uyu mwuka w'Ibaburoni ntabwo tuvugaho byinshi cyane turavuga ku bintu bine gusa biwuranga ariko ni byinshi nawe uragenda wongeraho n'ibindi kuko igitabo cyose itangiriro igice uhereye mu gice cya gatatu ni uwo mwuka wavukiye ni naho dutinda mu gice cya gatatu cy'itangiriro yego niko bye watangiye uza kubona mu gitabo buhanuzi bwa Yesaya igice cya 14 ariko urawubona uwo mwuka warakomeje mu gice cya gatatu mu gice cya kane mu gice cya gatandatu bigihe cy'umwuzure ukazamuka kugera mu gice cya 10 no mu gice cya 11 cy'itangiriro ukagenda ugasoma mu gice cya 19 uriya mwuka warakomeje umwuka w'Ibaburoni ni umwuka ukwirakwiriye n'uyu munsi urahari n'uyu munsi urakora turaje kubirebaho reka dukomeze yego uyu mwuka rero umwuka wa Antikristo cyangwa ariwo mwuka w'Ibaburoni ni umwuka urwanya cyangwa uhangana cyangwa ukumira imigambi y'Imana nsubiyemo kandi umwuka w'Ibaburoni ariwo mwuka wa Antikristo ni umwuka urwanya uwo mwuka urahangana uwo mwuka urakumira imigambi y'Imana uyirwanyiriza hehe uyikumirira hehe ahambere ni mu bugingo bw'abantu ku giti cyabo ku bugingo bwawe n'uganje buriya uwo mwuka urahagaze urahanganye uwo mwuka urarwanya uwo mwuka urakumira iyo umugambi w'Imana ugize nguze uriya mwuka uritambika niho Paul yanditse aravuga ngo ntiturwana n'abafite inyama n'amaraso ngo turwana n'imyuka y'ahantu ho mu kirere amena uwo ni umwuka w'Ibaburoni uwo mwuka turaja kureba watangiye kera mu gice cya gatatu
cy'igitabo cy'itangiriro. Mm. Icya kabiri ahantu uriya mwuka ukorera urarwanya umugambi w'Imana ku itorero rya Kristo muri rusange. Yego. Tushaka kwitorero rikura, tushaka kwitorero ritera imbere, tushaka kwitorero ribaho, urarwanya itorero umaramaje. Mm. Ahandi uno mwuka ugaragarira ukorera ni mu bihugu. Mu mareta yacu mu bihugu dutuyemo uriya mwuka urakora. Nico gituma usanga Daniel yagiye gusenga asengera ubwoko bw'iwabo ngo igihe cyari kigeze nyine ngo gutahuke buve mu buretwa busubira iwabo mu gihugu cy'i Kanani ngo Daniel yasenze iminsi 21. Ariko marayika yatangiye gutumwa wa mbere Gabriel wamushiraga inkuru Bibiliya iravuga ngo ugitangira gusenga no kwinginga ngo nibwo Imana yanyohereje. Ngo ariko maze iyi minsi yose mu kirere mpangana n'umwami w'Uperesi. Ngwana n'umwuka, iwo mwuka niwe bari ko barwana. Kugeza ubwo Imana yohereje undi marayika w'intambara witwa Mikayeli ngo arafungurira inzira mucira inzira, marayika Gaburiyeli abona kwegera aho Daniyeli ari amushikiriza ubutumwa ibyo yamubwiye. Muzabisome mu gice cya 9 cya Daniyeli. Ikindi uno mwuka w'Ibaburoni urwanya urarwanya umugambi w'Imana ku isi yose. Yego. Twari tuvuze mu ngingo ya gatatu buri gihugu kigira umwuka wa w'Ibaburoni ukirwanya. Nico gituma usanga mu bihugu bimwe byamunzwe na ruswa, ibitamunzwe na ruswa bikamungwa n'ivangura ry'amoko, ibitamunzwe n'ivangura ry'amoko ryamunzwe na madini y'ibinyoma, ibitaramunzwe na madini y'ibinyoma ni byinshi. Kwamana usanga bamwe baramunzwe no gusenga ibigirwamana, usanga ibindi bihugu bimwe byaramunzwe, hari amoko amwe yamunzwe n'ubusambanyi ku mugaragaro. Umufango uwo mwuka wa Antikristo urarwanya umugambi w'Imana ku isi yose. Uwo ni wo mwuka rero Bibiliya mu isezerano rishya riwita ngo ni umwuka wa Antikristo. Yego. Yohana wa mbere igice cya kabiri umurongo w'18 uvuga uko ijambo ry'Imana rivuga, ariko si wo honyine mu Matesalonike harabivuga n'ahandi, ariko reka mvuga no magambo ya Yohana. Yohana yaravuze cya mbere cya kabiri cya Yohana wa mbere umurongo w'18 haravuga ngo bana bato tubweze mu gihe cy'imperuka. Yohana umwumvise yuko Antikristo azaza. Ko nanone hamaze kwaduka ba Antikristo benshi, ndetse nibyo bitumenyesha ko igihe cy'imperuka gisohoze. Abo bavuye muri twe, bari abantu benshi ba Antikristo badutse ngo bavuye muri twe, ngo icyakora ntibari abacu z'ukuri, ngo kuko iyo baba bacu baba baragumanye natwe. Ariko atumye biba bityo ni ukugira ngo bigaragare ko atari abacu rwose. Yego. Reka mvuge kuri aba ngaba bari abacu ariko batagomeye kubana natwe, kandi nyine byagaragaye batuvuyemo kugira ngo bigaragare ko batari abacu rwose, ariko baradutse barahari benshi. Niwo uyu mwuka muhaye mubona no mu matorero, amatorero ahaye yihandagaza ngo arashingira abantu bahuje igitsina. Ejo bundi nabonye singiye kubivuga izo bihugu ariko mwarabibonye namwe kuri YouTube, bihugu bibiri byo muri Afurika byemeye ubutinganyi ngo bareko barashingira umugabo umwe mu gihugu kimwe n'uwo mu kindi, ndagira ngo namwe mwarabyiboneye. Ntabwo ngiye kwihana wari izo ubivuga, ariko bibiri iravuga ngo mutabatambuwa kwa matendo yawo. Biragenda bigaragara, ubu biragaragaraho abantu barimo bihindura, umuhungu akihindura umukobwa. Izo zose ni umwuka wa Antikristo. Kandi hano ijambo ry'Imana riratubwire ngo bari abacu ariko batuvuyemo, kugira ngo bigaragare kuko batari abacu rwose, ariko abacu tuzagumana. Imana ishimwe ko abacu tuzagumana. Ariko turasaba n'Imana ngo nabariya nabibahindura uriya mwuka w'Ibaburoni nabo bavemo. Umuririmbyi yaravuze ngo baze ngo bose bazamenya ko tubana nawe bareke ubugome baze bitabe Yesu. Amen. Reka turebere hamwe ibiranga umwuka w'Ibaburoni cyangwa umwuka wa Antikristo. Turahera ku izina Baburoni. Baburoni
Isi na Babuloni rifite inkomoko mu Giheburayo yitwa ni Babel. Babeli risobanurwa ngo nuruvange. Pangirwa mu rurimi rw'Icyongereza babyita ngo ni confusion. Yego. No mu Gifaransa niko muvyita ni confusion. Confusion. Mu Giswahili babyita ngo ni kuchanganyikiwa, kuvangirwa. Ururimi rwacu ni kuvangirwa. Nuruvange. Iyo niyo Babuloni niwo mwuka w'uruvange, n'umwuka wo kuvangirwa, n'umwuka wa confusion, ni roho wa kuchanganyikiwa, niwe mwuka w'uruvange. Rekari uduhera icya mbere kiranga umwuka wa Babuloni, kiranga umuntu wamaze kuko mvuge ni ikintu cya mbere kiranga umuntu uko amaze kufatwa yatewe n'umwuka wa Babuloni. Nuko afatwa n'umwuka wo kuvangirwa. Yego. Avangirwa hehe? Avangirwa mu bitekerezo. Satani azatera ibitekerezo by'abantu akabivanga. Uyu mwuka wo kuvangirwa mu bitekerezo watangiriye muri yango bya Edeni, aho Satani yavangiye Eva. Buriya Satani yavangiye Eva muri yangobyi, naho niho yahise adome ku mwana w'umuntu aramufatisha, abamwijije mu mwuka wo kuvangirwa, umwuka w'uruvange, umwuka wa ko. Mu itangiriro igice cya gatatu murongo wa mbere umvuka ijambo ry'Imana ritubwira ngo inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Yego. Uvuko yatangiye kuzana confusion muri Eva. Izana ikibazo. Question mark. President Hero izanamwo ikibazo, question, question. Ulizo. Imuzanira ulizo iramubaza. Ibaza uwo mugore iti, nukuri koko Imana yaravuze iti, ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi. Igiye kumuvangira. Cyane. Umurongo wa kabiri umugore arayisubiza. Umugore arayisubiza ati, imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya. Yari yamushubije neza. Yego. Imbuto z'igiti ki umurongo wa gatatu. Keretse imbuto zikiri hagati y'ingobyi. Nizo Imana yatubwiye iti, ntimuzazirye, ntimuzazikoreho, mutaza. Umurongo wa kane, iyo nzoka ibwira umugore iti, gupfa ntimuzapfa. Icyo ni ikinyoma, gupfa ntimuzapfa, kandi Imana mu murongo wa gatatu yavuze ngo umunsi mwaziriyeho no gupfa muzapfa. Yego. Izanye ikinyoma. Umurongo wa gatanu, kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahwezwa mugahindurwa nk'Imana mukamenya icyiza n'ikibi. Confusion ibibaye muri uriya mugore. Imirongo ikurikira ngo Eva abonye izo mbuto ni nziza zinejeje amaso kandi ni nziza kuribwa, ngo arishaho ararya, ngo arangije ashira n'umugabo wiwe. Iyo ni imirongo ikurikira. Umwuka rero ni umwuka wa confusion, ni umwuka wo kuvangirwa, n'umwuka ni roho ya kuchanganyikiwa. Kandi umwuka n'uyu munsi, uyu mwuka wa confusion uri mu bantu benshi. Satani atera mu bitekerezo by'abantu akabaza agacanganya umuntu akabasatire mu bitekerezo, byamara kubasatira akabura icyo afata n'icyo areka, akabura iyo yerekera, akabura iyo aja n'iyo naho areka, ugasanga umuntu yacyanganyije. Nicyo gihe bamwe baviramo no kwiyahura. Iriya ni confusion. Confusion yabaye mu muntu, Satani akazana uruvange rw'ibintu akavangitiranya. Ubwo rero birasaba iki? Twakora iki ngo twirinde uyu mwuka wo kuvangirwa? Rereze haba mu mwuka no mu marangamutima. Satani avangira abantu mu buryo bwo mu mwuka, akongera akavangira abantu no mu buryo bw'amarangamutima, yaba akazana confusion. Umuntu akavangirwa mu buryo bw'umwuka, umuntu akavangirwa no mu marangamutima, umuntu agasana kwa kundi kwa gati kare hagati muri kazengerera. Yego.
muba Roma kugira ngo twirinde no mwuka wo kuvangirwa twakora iki Paul aratubwira neza muba Roma igice cya 12 umurongo wa kabiri haragwa ngo kandi ntimwishushanye nabikigihe uke rwose mugize umutima musha haleluya kugira ngo mumenye neza ibyo imana ishaka ziza bishimwa kandi bunganye rwose kugira ngo twirinde umwuka wo kuvangirwa umwuka y'aburoni wo kuvangirwa hari icyo tugomba gukora n'ukwemera guhinduka mu bitekerezo amena kandi nabikigihe iyo tugira umwanya twari gusoma Timoteo wa kabiri gice cya gatatu ngo tureba abikigihe imiterere yabo soma nta mwanya dufite abo kugira ngo dusome ibyanditswe byinshi ariko muri Timoteo wa kabiri Paul yaramubwira ngo ibintu bizaranga abantu b'imperuka avuga karakteristike nyinshi zizabaranga avuga kuko bazaba bikunda ari badakunda babo bazaba badashima bazaba bakunda impiya bazaba birarira bazaba batumvira bazaba abona abikigize yego ariko aravuga ngo twebwe ntitwishushanye nabo tubwira ikintu kigomba kubaza guhinduka no guhinduka rwose mu mitima ndagira ngo mu ndimi z'amahanga cyane ntiyavuga imitima aravuga mind mu shongereza to be transformed to be renewed in our mind zacu ibitekerezo byacu Imana irashaka ko duhinduka mu bitekerezo yego imitima mishya tugatekereza gutekereza kwa Kristo niko mu Bakorinto hatubwira igice cya kabiri umurongo w'16 b haravuga ngo nyamara twegwe dufite gutekereza kwa Kristo iyo umuntu afite gutekereza kwa Kristo muri we iyo umuntu yahindutse musha mu bitekerezo bye ntavangirwa ibitekerezo bye birasobanutse ibitekerezo bye biri ku murongo ibitekerezo bye kuko yahindutse musha mu bitekerezo hari abantu bakigendera mu mitekerereze ya kera Paul yandikiye Abakolosayi igice cya gatatu umurongo wa mbere haravuga ngo nuko rero nimba mwarazuranywe na Kristo muje mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana biraho mu Bakolosayi haravuga ngo muje muhoza umutima ku biri hejuru atari ku biri mu isi amena ngo kuko mwapfuye umurongo wa gatatu ngo kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanywe na Kristo mu Mana haleluya rero kubera ko twapfuye tugapfa kuzisa ubugingo bwacu bugahishanywa na Kristo ku Mana nicyo gituma tugomba guhuza imitima yacu ibitekerezo byacu bigahora ku Mana tugatekereza ku Mana reka mvuga aya magambo bya bindi umuntu atindamo n'ibyo atekereza kandi n'ibyo akora ngo umuntu azasa n'icyatumbiriye nutumbira Yesu zasa nawe kandi nutumbira Yesu zasa n'isi umuntu azakamirika kuca tumbiriye kuca tekereza hari abantu bamaze gufatwa ntiri nibyo bareba byisi byo bahaza amaso yabo n'ibitekerezo byabyo nibyo bidomine kandi baje gukora bagakora bisa n'ibyo batinzemo yego nidutinda mu by'Imana tuzasa n'Imana kandi tuzakora ibyo Imana ishaka amena ari nitutinda na nisi tusasa nisi burya aho umuntu cyatinzemo n'icyahaye agaciro n'icyahaye umwanya zasa nacu nicyo gituma kora tubwira ngo duzi twarafanye na Kristo tukazuranwa nawe tuze duhoza imitima yacu kuri aho Kristo ari uburyo bw'imbora yego tugiye ku umwuka wa kabiri umwuka wa mbere twari tuvuze ko ari umwuka w'uruvange umwuka wo kuvangirwa umwuka wa kabiri w'ibaburoni ari wo mwuka wa Antikristo ni umwuka ujana abantu mu bubata mu bunyage ni umwuka w'urunyago iyo umuntu yamaze kuvangirwa mu ibitekerezo byo bikavangirwa uzumenya kuri ya muntu araye ari bugende mu minyago agiye araye ari bugende mu bubata kuko wamuvangiye aramutwara wamuvangiye aramushorera akamuganisha iyo ashaka uyu ni umwuka nanone ukuvana aho wakagombye kuba uri aho Imana ishaka ko ariho uba
aho ngaho ni hehe aho Imana yashize umuntu twabonye Adamu na Eva bamaze kuvangirwa bas icyakurikiyeho barasohotse bava muri mu ngobyi bajanywe iminyago Imana yaremye umuntu ngo abe muri Eden reka tubanze dutanga ubusobanuro bw'ingobyi ya Eden cyangwa ijambo Eden Eden rifite inkomoko mu ijambo ry'Igiheburayo Eden risobanura ngo ni umunezero Eni bisobanura ngo umunezero bisobanura ngo n'ibyishimo mu rurimi rw'Icyongereza bisobanura ngo ni pleasure mu Gifaransa ni plaisir yego iyo rero niko Eden isobanura aho niho Imana yari yaramushize yari yarashize Adamu na Eva mu ngobyi ibashira ahantu h'ibyishimo ibashira ahantu h'umunezero ibashira ahantu ba habashimishije bagubwe neza yego bisobanura ngo ni ingobyi y'ibyishimo amen muri iriya ngobyi y'ibyishimo niho Imana yari yarasize yari yarashize Adamu na Eva bavangiwe bakurwamo bajanwa iminyago bayisohokamo baja hanze yayo hanze y'ingobyi rero nta byishimo bibayo hanze y'ingobyi nta munezero ubayo aho mu itangiriro igice cya gatatu n'umurongo w'icyenda dusome ijambo ry'Imana twumva uko rivuga haravuga ngo Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti uri he icyo ni ikibazo Imana yabajije Adamu na Eva kuko bari basohotse muri ya ngobyi yari yabakuye bari basohotse mu munezero bavuye mu byishimo basohotse mu ngobyi y'umunezero mu ngobyi y'ibyishimo Imana irababura kandi murabizi kuko Imana yazagije kubasura ikabangendeza bapfuya ni munsi bakanezereranywa n'Imana bakabona Imana bagasabana n'Imana bakaganira n'Imana tarusi irababura niko gushyiraho iki kibazo irababaza ngo se uri iki uko Adamu yayishubije murongo w'icumi arayisubiza ati numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi ntenyeshwa nuko nambaye ubusa ndihisha ngo yari yamaze kugenda muri captivite yari yamaze kunyagwa yari yamaze kugenda yasohotse yagiye kure aja kwihisha aja aho Imana itamushize aja aho Imana itamugeneye ye bikomoka hehe ku mwuka wa mbere w'uruvange bwo kuvangirwa dukomeze Adamu na Eva bari bamaze kujanwa mu bunyage ariho mu bubata yego n'uyu munsi Imana iracyabaza icyo kibazo ngo ese uri hehe abe natwe twakwibaza ese turi hehe na aho turi niho Imana ishaka ko tuba uzi ko hari abantu benshi bari mu matorero bibwira ngo barasenga ku wa mbere ku wakabambe baraterana no ku cumweru yewe ndetse bamwe bafite n'imirimo n'inshingano mu nsengero ariko Imana yabashaka ababura yego kuko basohotse mu ngobyi ya mwuka wa mbere w'uruvange baravangiwe icyabakurikiyeho bavuye mu mwanya wabo ntabwo bakiri mu mwanya wabo neza ntibahagaze aho Imana yabashize ndaje kubaza nimba hari uwogira n'indirimbo hari indirimbo iri umukobwa umwe yaririmbye wo muri Afrika nyine hariya yararirimbye ngo si wagushaka yagusanga se ngo nagiye kukubariza aho abo mbaza abo mwaririmbanaga ngo ariko sinakubona mbaza nabo mwasenganaga ndi sinakubona ngo si wagushaka yagusanga he nagiye no kureba n'abandi mwashanaga mwivuga gutuma singi kubonayo wagushaka yagusanga he esa huri niho Imana yagushize naho nibigusha ni uri muri yango nico kibazo tugomba kwibaza hari abantu benshi batakiraho Imana yabashize tugomba rero kwibaza ngo se turahagaze duhagaze dute ese umwuka yibaburoni nti watujanye iminyago abantu benshi usigaye babaza iby'Imana aje kugira iby'Imana akakubwira ngo turi busy Muzi Imana yatuhamagariye bizi ntabwo ari yo nshingano yacu ya mbere kuba bizi ndagira ngo twese iyo teri imaze kuba iramaze kuba wacu kandi ari ntirane yego
kera twazaga gusoma igitabo cha Ole Ulimwenguni ndagira ngo muri bamwe bo hambera angaha numvise kuri uyu murongo turabe igihe kimwe hari bamwe bo basoma igitabo kitwa Ole Ulimwenguni yego hariho abakozi ba satani umwe witwa Brigadi Shugu Brigadi umwe yitwa ngakoyikoyi unda kitwa ndagira ngo Brigadi Shuguri yabwiye uwabo waramubwira ati jewe hano kwisa abantu bamburiye nashobewe nabuze uko mbigenze yego ndagira ngo umwe yari ikuzimu uwundi ari hano ku isi sinshibuka icyo ni igitabo twasomye kera muri za 1980 gutyo umwe yarimo yiyambaza uwaba amubwira ati nashobewe abantu ko barakizwa insengero ko zirafungurwa umunsi ku munsi abantu bashiriye mu nsengero jewe nabuze uko mbigenza na nashobewe uwaba aramubwira ati yo izo ntibikugore atubemerera ahubwo n'abandi bose babwire ngo nutagiyeyo nta ubereke ko gukizwa no kuja mu nsengero ari ubusirimu ubareke bazije mu izo nsengero pe ari kubakorera ikintu kimwe ngo uzobateze shuguri kera twaje no kumva n'indirimbo imwe sinzi amenya uwayihimbye ariko abo turi kumwe hano ngo bamwarayiririmbye iyo ndirimbo yazaga ivuga ngo shuguri zawongezeka icyo gihe ngo wabwira uwabo ngo ubateze shuguri ubu nyine abantu barashuguritse n'abatari ko bakora tekinoloji ibagize bizi itugize bizi kabisa abantu turasa n'abasazi icyo gihe rero ntabwo tuba tugihagazaho twakagombye kuba duhagaze hari aho imana iturebera mu ijambo ryayo imana iturebera mu gusenga imana iturebera mu gukora imirimo yayo Bibiliya yawe ni yanje muri Matayi igice cya 6:33. Ibyo by'Imana riravuga ngo mubaze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Yo, amena. Ngo ibindi nabyo muzabyongererwa. Reka mvuga aya magambo, ibi byose bituraze ishinga n'inyongera. Ariko hariho ibintu biri principale tugomba gucaho akarongo bigomba kuba ibya mbere ni priorite mu buzima bwacu bigomba kutubera priorite n'ubusabane bwacu n'Imana amena amena niho Imana idushakira ni mu ngobyi ya Edeni muri iriya ngobyi niho tugomba kuba turi aho niho Imana igomba kuturebera Imana yaza ntituburi amena binibukije umugabo w'umutanzaniya nigeze kumva ubuhamya bwiwe uwo mugabo yaduhaye ubuhamya hari muri 84 twari ahantu hitwa Idodoma aduhereza ubuhamya yari umuyisilamu ngo yari n'umushe uwo mugabo ngo bushimana iramwiyereka mu nzozi iramuganiriza ngo yumve ijwi rimuhamagara izina ryiwe bwite nararyibagiwe nibutse izina yite bwa kabiri amaze gukizwa ngo iramuhamagara mu izina ngo iramubaza ngo ese runaka ngo ese uri hehe ko nakubuze nguriya mugabo arayibwira ngo ariko wamburute kandi ndi shehe ndumpagarariye imisikiti ndi umukozi wawe ukomeye none wambuze uti yego ngo Imana iramubwira ngo ntabwo ndakubona naragushatse ndakubura ngo Imana iramubwira ngo agende asome Abafilipi igice cya 3:7 haravuga ngo izarinda mu kuri njewe nabihinduye kuba igihombo kuko ubutunzi bunini butagira akagero ngo aribwo kumenya Kristo amena uwo mugabo amaze gusoma igitabo cy'Abafilipi arakizwa arangije ngo yiyita izina ryiwe ry'umubatizo ajya kubatizwa ngo yitwa yiyita Filipo agendereye igitabo cy'Abafilipi kubera ko yabonye ubundi butunzi butagira akagero butagereranywa ari bwo kumenya Kristo amena nubwo habagiye aho Imana imushaka kwaba uriya mugabo ahinduka umuvuga butumwa icyo gihe twahuye n'abari umuvuga butumwa aduhereza ubuhamya bwo kunda Imana yamutoye yari yaramubuze ahantu ni ukuvuga ngo yari yaravuye mu ngobyi Imana yakagombye kumureberamo uwo ni umwuka w'ububata umaze kubata abantu benshi babaye imbata ariko Imana irashaka ngo tugaruke muri Edeni yacu amena icya gatatu umwuka wa gatatu umwuka iyo umuntu yamaze kujanwa mu buretwa yamaze kujanwa mu bubata umwuka wa gatatu ni umwuka w'ubutindi arwara bwakiyo mu buryo bwo mu mwuka mu ndimi z'amahanga uriya muntu wabaye umutindi nyakuja
agera mu rwego rwa starvation. Starvation ni urwego rwo kuba umutindi nyakuja kishwa n'inzara, ugasanga umuntu mbese garenze inzara. Starvation ni ukuvuga ngo gukubitika. Yego. Iyo umuntu yavuye muri Edeni umutindi nyakuja, hariho inzego z'ubukene n'inzego z'ubutunzi. Ndagira ngo abatuye hakurya iwacu Kigali murabyibuka, i Rwanda hari inzego z'ubudehe, hariho umutindi n'umutindi nyakuri. Yego. Iyo umuntu atakiri muri Edeni, umuntu akava mu ngobyi Imana yamushizemo, akajanwa imihago, ahinduka umutindi nyakuri mu nzego zine ngiye kuvugaho. Urwego rwa mbere, arambukirwa nta mwambaro, abacyamba yarambukirwa. Muribuka turi muri Edeni, turabizaho umukanya. Adamu na Eva babwiye Imana, barayibwira ngo twamaze kwireba, burya bamaze kuva mu bwiza bw'Imana bavuye mu ngobyi, ahantu ibyishimo yari yarabashize, bashubije Imana barayibwira ngo twirebye dusanga twambaye ubusa. Yego, turambukiwe nta mwambaro twambaye. Kandi bano bantu nk'uko agira Imana we, bari bambaye ubwiza bw'Imana, ntibashoboraga kwibona. Iyo umuntu yambaye ubwiza bw'Imana, kamere y'ibizipfa. Yego. Ariko iyo umuntu yavuye mu bwiza bw'Imana, aribona akagaragara. Intege nke z'umuntu ziragaragara n'abandi bose bakazibona, n'abandi bakakumenya. Ariko iyo wambaye ubwiza bw'Imana, ubwiza bw'Imana buragutwikira. Amena. Ugaragara n'intege nkeya zawe ntizigaragara. Niho Paul yavuze ngo siyo mimi ni naye ishi, bali Kristo ndiye naye ishi ndani ya. Haleluya. Seje uriho Kristo ni uriho. Amen. Iyo wabwiza bw'Imana, ubwiza bw'Imana. Ndagira ngo nibutse indirimbo muzamuririmba chorus, muzamuririmba abaririmbyi, muzamuririmba ngo abana b'Imana ni beza, ngo bambaye ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana ni bwo buzagututwikira, kamere y'imibiri yacu ntiboneke. Icya kabiri, iyo umuntu yavuye muri Edeni warasonza, aratavinga, arasonza, akarwara bwaki mu buryo bwo mu mwuka. Yego. Kandi icyo ni kimwe Satani akora muri iki gihe, arimaze gusonzesha abantu benshi, yabahujije gusoma ijambo ry'Imana, yababujije kwiga ijambo ry'Imana. Kandi Petero yaratwandikiye aravuga ngo nk'abana bato bavuse vuba ngo twifuza amata y'umwuka adafunguye ngo aturera tugakize. Rero kubera ko abantu benshi bashonje bapfa kwakira icyo babonye. Iyo umuntu ashonje ntazi atora ibyo arya, arya ibyo abonye akabirira hariho hose. Ariko Imana irashaka ko tujya muri Edeni, Edeni yacu, ahantu h'umunezero wacu, ahantu h'ibyishimo byacu, ahantu turya ku mbuto Imana yaduhaye, yatugeneye. Yari yabaye ngo zose zo muri iyi ngobyi murabyemerewe muzabirye. Icya gatatu, umuntu wavuye muri Edeni yiwe, icyo abura ni umutekano, agira umutekano muke, nta sekirite aba afite. Yego. Icya kane, uno muntu wavuye muri Edeni yiwe, igikurikiye cya kane, nta cyerekezo, nta ntego y'ubuzima aba afite. Abaho kwa kuyishitu, nta ntego, nta focus aba afite, nta na avenir aba afite ku buzima bwiwe. Yego. Uno muntu rero ni umutindi. Reka nkoreshe aya magambo ngira ngo ari mu gitabo cyo kuva abana b'Isiraheli ubwo bari bavuye mu gihugu cya Egiputa. Hari Imana ya promouvoir ku bugingo bwabo. Ijambo rya mbere yabahaye manu bararya barahaga, ibaheza n'inkware. Icya gatatu Imana yabahaye ni muri ibi bintu, ko ari bitatu nahoze mvuga, muri ibi bintu twari tuvuze ko ari bine. Imana iratwambika, Bibiliya iravuga ngo inkweto zabo ntizigeze zishira, n'imyambaro yabo ibyo bakuye mu Egiputa, abana bajaga bakurira mu myambaro imyaka 40 babaye nta duka dusoma bagize mu butayu. Yego. Inkweto zabo ntizashize, imyambaro yabo ntiyabasaziyeho. Yose Imana yakora umuvware ku biryo ku myambaro yabo. Icya kabiri, ntabwo bashonje, bagerageje kubyifuza, ariko ngo Imana irabibahereza ngo barabirya. Yewe, keretse ngo abantu batoreye umuso ngo nibo zagikorana.
yabahaye inkware yabahaye manu ibiryo byatekewe mu ijuru barabijya bahaga imyaka 42 Imana irabatunga amen ikaga tatu Imana yabakoreye yabahaye umutekano abaye umunsi bose abagenderaga munsi y'igicu bose bari amahoro binibuka izindirimbo tuba turirimba mu gakiza ngo abari bicaye mu mvuge bari bafite amahoro kugeza umunsi bayisohokeyemo amen ngonole natwe dufite iyo nkuge na gakiza twahawe na Yesu ngo nimba ushaka amahoro ngwino wihitiremo agakiza ureke kurimbuka icyaka n'Imana yabahaye igifu cyabaye ndakokerecho mu butayu icyaga icyo kikababera inkingi y'umuriro munijoro kikabayobora kandi kikabamurikira kandi ngo nakumanywa kikabatwikira kikababera ihema ibatwikira riba n'icyo yego abo ni iby'Imana idutegurira n'iby'Imana idutunganyiriza igihe turi muri Eden ariko iyo umuntu yasohotse muri Eden ibyo bintu ntabibona tugiye mu itangiriro aho ngaho mu gice cya gatatu umurongo wa karindwi haravuga ngo amaso yabo bombi uwo ni Adamu na Eva warahwezwa bamenya yuko bambaye ubusa ngo badoda ibibabi by'imitini ngo biremere ibicocero yego iyo umuntu yavuye mu bwiza bw'Imana akava muri Edeni ahinduka umutindi nyakuja wo kwiremera ibicocero mu gitabo cy'umubwiriza haravuga ngo Imana yaremye umuntu aboneye ngo ari ku muntu yiremera ibicocero wenyine yego ntabwo ibicocero biva ku Mana ibicocero niza bavuye mu bwiza bw'Imana ikabodi bakarekura ubwiza bw'Imana bukabavaho iyo ubwiza bw'Imana bwavuye ku muntu ahinduka ikabodi ubwiza bw'Imana buba bwagiye bwimutse ikiza gikurikira umuntu wenyine azayiremera ibicocero Adamu na Eva biremera ibicocero kubera ko bataye ingobyi bavuye hariya tugiye kureba uriya mwana w'ikirara bavandimwe twarimo tuvuga kuko umuntu aza stavinga umuntu aza kubitika ubuzima bukamukubita inzara ikamukubita sindi ko mvuga inzara yo kurya ndavuga inzara yo mu mwuka iyo umuntu yavuye aho Imana yakagombye kumushyiramo imbuto z'umwuka ngo arye yigonoswe iby'umwuka iby'umutima agaburira ubugingo bwiwe ni kenshi dusoma ijambo ry'Imana ngo ryagereza kuri Ezekiyeli ngo Imana ikamubwira ngo uryo uhaze inda yawe n'amara yawe yego Yeremiya ngo ajye kuvuga aravuga ngo ijambo ryawe Imana rimaze kuboneka ndarirya ngo ringeze mu nda rimbinduka ibyishimo n'umunezero haleluya amena ngo ijambo ry'Imana umunezero ijambo ry'Imana Imana yari kugabiye neza ukarugaburi ugahaga uzi useka wenyine ukuzura ibyishimo kandi uri wenyine mu cumba haleluya amena ukishima tabuze hari wadusomeye ijambo ejo umuyobozi wacu wejo nyina nawe atuyoboye none yaradusomeye ngo naho imitini itatoha ngo bagahingiriza bibo ntizere ngo n'amashi agashyira mu biraro ngo n'imikumbi igashyira mu besika igashyiraho ngo ntakabuza ko nishimira Uwiteka amen uza wishimira Imana kandi mu birari nka zashize n'imikumbi yashize n'intama zitakiriho mu biraro imizabibu iteze ibintu bitatunganye ariko iyo wari ijambo ry'Imana uriza ari kuryohera ku rutubuka ni kumuririmbye yaririmbye haleluya uno mwana w'ikirara igice cya Luka igice cya 15 umurongo wa 4 uyu ni Yesu arimo ababwira umwana wagiye kure akava mu ngobyi aho yakagombye ari kwase yari umuraba kwase yagombaga kuba ari mu byasa akajya kwase akarara kwase akabana n'abagaragu basa akishimira kwase akanezererwa kwase kandi akabizishimo byasa ari ku munsi yasohotse Bibiliya iratubwira ibyamubayeho iravuga ngo amaze abimaze byose ngo inzara nyinshi itera muri icyo gihugu yagiye atangira gukena umurongo wa 15 uravuga ngo aragenda ahakwa ku muntu wo muri icyo gihugu ngo amwohereza mu gikingi cye kuragira ingurube yisanga ari mu matungo atakagombye kuba aragira akora umurimo atakagombye kuba ari kwakora wa 16 ngo yifuza guhazwa n'ibyo izo ngurube zaryaga ngo ariko ntabona ubimuha na bya bindi yifuzaga by'ingurube ngo ntabona ubereze nafashwe n'indirimbo yo mu gushimisha
umviyo ndirimbo ni indirimbo y'ikara na 23 abaririmbyi muzayiririmbe anytime y'Imana izabashoboza iravuga ngo akaja kwiriba ry'iyisi nafashe verse ya gatatu ngo najaganja kwiriba ry'iyisi ngo ufite inyota nifi cyane nabangiye kunywa agakamugo ngo nuko nayabura kiheba yego ayo na mariba yo hanze ya Edeni ni yazakama abayanywa bose bazagenda bafite inyota ngo bashaka uburyo bakunzeza ngo ariko mukanya bakabika bakabana babibura bakiheba kuple yayo ya kane umvuka ivuga ngo nuzi agahinda n'ubwihebe mbuzi zo niringiraga ngo maze amaso yanjye arahumuka ndamureba Yesu ndanyurwa Imana ishimwe kuno muntu yayengera ahantu aterwa agahinda n'izo yanyuzemo n'izo yirukiraga bya mukamanye ariko ajya kuhwezeshwa amaso yiwe arahumuka icyaduha bariya bose dusengera bariya bose bahumishijwe amaso niko Paulo yavuze mu Bakorinto ba kabiri igice cya kane umurongo w'18 haravuga ngo nimba ubwa bwacu bukingiranywe ngo ni kuri ba bandi mara y'isi yahumishije amaso y'imitima yabo kugira ngo batamurikirwe n'umuco bagakira tamba bano bantu bamere ko uyu muririmbyi waririmbye ngo maze ndamureba amena ikavuga ngo none ni Yesu mpaka wenyine ngo indi zina nemera kuko ubugingo n'umunezero haleluya muri we taha amaso y'imitima yacu agomba guhezeshwa tukareba Yesu tukamutumbira tukamubona ariko tumubonera muri Edeni iyo umuntu yasohotse muri Edeni biragoye kongera kubona Imana keretse umusaraba wa Yesu kongera ukaremeka muri yego izahishuwe ya gatatu umurongo wa 17 ni uburyo ki twagaruka muri Edeni tukava muri iriya nzara yo mu mwuka iriya starvation yo mu mwuka tukongera tugahazwa Imana yabwiye ari notorero muri Laodikia igice cya gatatu umurongo wa 17 haravuga ngo kuko uvuga uti ndi umukire ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nkenye utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa amen kandi uri umukene n'impumyi ndetse wambaye ubusa umurongo wa 18 ira inama ungureho izahabu yatunganirijwe mu ruganda ubone uko uba umutunzi kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara haleluya kandi ungureho umuti wa kumaso yawe kugira ngo uhumuke yego izo nzu twakwinginga Imana tugasaba Imana kugira ngo itutungishe mu buryo bwayo ituvane muri butindi nyakuja tuyigureho izahabu yatunganiwe mu ruganda tuyigureho umwambaro mwiza wera w'igitare udaraje muri byahishuwe aho ngaho aratubwira ngo ni imirimo yo gukiranuka yabera haleluya aho n'umuntu usibwa yacha bezeshwe tubone neza tugiye kumwita wenda no banana kunze ingingo ya nyuma iravuga ngo ari umwuka wo kwica umubano hariya nanone uriya mwuka w'ibaburoni ni umwuka wica umubano mwiza wica ubusa imana icya gatatu umurongo w'icumi twari twahasomye arayisubiza ati numvise irindi yawe yenyishwa n'uko nambaye ubutihisha uzawihisha umwira wiwe nta muntu uzawihisha inshuti yiwe iyikomanza ukumva ijwi ryiwengurira ariko iyo utangiye kwihisha umuntu ubwanzi buba bwatangiye kuza umunyamwenda umwishuza umunyacyaha ngo azahunga ntawe umwirukanye umwuka w'ibaburoni ni umwuka uzawica ubusabane wica fellowship ubusabane bubira umwuka w'ibaburoni uzawica yego kuko Adamu yumvise ubusabane bw'Imana ngo arahunga arihisha uyu mwuka w'ibaburoni wica ubusabane bw'umuntu n'Imana nicyo cya mbere uzubanza kwirukiraho icya kabiri uriya mwuka w'ibaburoni uzukora uza wica ubusabane bw'umuntu n'abandi iyo umuntu asigaye ahunga abandi mu migare haravuga ngo witandukanya n'abandi ngo abazi barabikize iyo umuntu asigaye abandi
akava mu bandi bantu akitandukanya n'abandi umwuka w'iburundu baba waramaze kumugeraho uyu mwuka w'iburundu wica ubusabane bw'umuntu n'Imana ugasubira ukica ubusabane bw'umuntu n'uwundi yego itangiriro kane n'umurongo wa munani be aravuga ngo aho ni Kayini na Abeli aravuga ngo kandi bari mu gasozi Kayini ahagurukira Abeli muri umuna we aramwica niho twabonye umurambo wa mbere ni mu gice cya kane umurongo w'umunani niho Adamu na Eva batangiye kubonera ibikomeye kubera ko bavuye mu ngobyi ubusabane bwabo n'Imana bwakatise noneho n'ubusabane bw'abana babo basubiranye mu Kayini ngo yica Abeli amuhindura umurambo amukura yego ku murongo w'icyenda ngo Uwiteka abaza Kayini ati Abeli murumuna wawe ari he cya kibazo cyo ari hehe nanone kiragarutse icya mbere Imana ibaza ngo ese turi he ariko kandi Imana ikongera ikatubaza ngo ese bagenzi bacu bari he Kayini abarabazwa n'Imana uyu munsi natwe turabaza ari ba Abeli bacu tugomba kumenya aho bari aramubaza ati aramusubiza ati ndabizi se yigiranye ninye ndushize wa murumuna wanje ariko hariho responsibility ya hari ben ari abandi Imana igomba tugomba gutanga raporo hari abandi tugomba kwitaho tukabyitaho nitumere nka Kayini wavuze ngo se ndi umurinzi we murumuna wese wa murumuna wanje Imana nubiri kirabaza icyo kibazo ese mwende sari hehe abimana yaguhaye bari hehe si ugupfa gutereza tugomba kubafatana mugani wabongereza reka tugende kuri iki cyanditswe cy'abaheburayo igice cya 12 n'umurongo w'14 ubusabane bw'abantu hari ibintu biri kwitaho bivugwa hano mu gitabo cy'abaheburayo igice cya 12 umurongo w'14 haravuga ngo ugire umwete wo kubana n'abantu bose ahoro ngo nuwo kwezwa imyete ibiri ngiye kuvuga ni umwete kubana n'abandi bantu amahoro ngo ni umwete wo kwezwa ngo kuko utejerwa atazabona umwami Imana yego umurongo wa 15 ngo mwirinde hatagira umuntu ugwa akava mu buntu bw'Imana kandi hatagira umuzi wo gusharira umera ukaba ukabahagata imitima ugahagarika benshi imitima ugahumana ibyo ni ibintu tugomba kwitwararika abavandimwe tugomba kwitwararika ubusabane bwacu n'Imana amen reka nkora aya magambo nubwo tutari ko tubonana ariko mu bireme mu bitekerezo byanyu urebe umusaraba imiterere y'umusaraba mwese umusaraba murawibuka ngira ngo yego umusaraba ufite imbaho zibiri reka zite gutyo ufite urubaho rumwe ruzamuka ruri vertikale niko mu gifaransa mu byita vertical rureba ruzamuka ruva ku isi rukerekeza mu ijuru kiriya gice cy'umusaraba iravuga ubusabane bw'umuntu n'Imana niho Yesu yavuze ngo nije nzira n'ukuri n'ubugingo ntawuje kwa data ntamujanye icyo kintu kirasinyifya ubusabane bwanje n'Imana n'ubusabane bwawe n'Imana ndi hano ku isi nicaye hano muri Edeni y'Imana yashizemo ndasabana n'ijuru yego kiriya gice cy'umusaraba gishinze gitunga ku ijuru twese tuzi ko Imana iri mu ijuru icya kabiri ni urubaho rutambitse ruteze nk'amaboko mugane wa wamuririmbyi rutambitse ruri horizontale iriya horizonto cyangwa horizontale irasinyifya ni umubano wanje nawe n'ibintu biri horizontale biri biletarale ndagira ngo niko muvuga yego urampuza nawe hari abantu barimo kwishimira umusaraba igiti kizamuka vertikale avuga ngo ubusabane bwanje n'Imana nta kibazo bufite ariko ntiyite ku busabane bwe n'abandi bibiliya yavuze ngo nimba bishoboka mu rwanyu ruhande mubane n'abandi bandi amahoro amahoro amena ngo mukandi mugire umwete mwezwa ngo nuwo kubana n'abandi bandi amahoro ngo niho muzabona Imana tugiye ku umusozo rero w'amagambo yose tumaze iminsi tuganira kugira ngo dutsinde uyu mwuka w'iburoni ni ngombwa ko hari ibintu tugomba kugarukaho Bwana sifiwe. Haleluya.
ibi bintu nongeye kubica bakaro kugira uyu mwuka ibaburoni tuwutsindi uyu mwuka wo kuvangirwa uyu mwuka w'ubunyage uyu mwuka wo kwica ubusabane uyu mwuka w'ubutindi ubukene bwo mu mwuka kugira ngo tuwutsinde n'iyindi myuka tutavuze n'imiremire ntabwo twayirondora mu majoro abiri ariko kugira ngo tubigereho icya mbere ni uko twishyiriraho umurongo ntarengwa yego icya kabiri ni uko duhara amavi yacu tugasenga imana icya gatatu ni ukanga imana amaso umuririmbyi w'indirimbo zo gushimisha yararirimbye ngo kumuhanga amaso iteka bizankiza intege nke ngo shira ubwoba shira ubute hanyuma azatabaruke abagaratiye igice cya gatanu kugira ngo dutsinde uyu mwuka w'ibaburoni igice cya gatanu umurongo w'icumi na gatandatu haravuga ngo ndavuga nti muyoborwe n'umwuka kuko aribwo mutazakora ibyo kamere y'imibiri yanyu irarikira yego kuyoborwa n'umwuka bizadufasha kudakora ibiri mwuka w'ibaburoni adutuma gukora kuko kamere irarikira ivuga yanga ngo kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga kuko ibyo bihabanye icyo gituma ishaka gukora atari byo mukora ariko niba muyoborwa n'umwuka imuba mu gitwarwa n'amategeko yego konkurizo ni ubutumwa bwa none kugira ngo twirinde umwuka ni uko twimikaza umwuka w'imana mu mitima yacu tukayoborwa n'umwuka kandi umwuka twaramuhawe musaiupo ni roho wake mungu imana iduhana n'umugisha murakoze kubana natwe kandi murakoze gukomeza iyi gahunda ya nibature no gukorera imana imana ikomeze ibahereza umugisha amen amen, amen. Amen.